Twongeye cyangwa se twongeye kubasuhuza abakunzi ba BNN TV Show. Uyu mwumva ni Bizimana Eric ubagezaho aya makuru yose cyangwa se ibiganiro. Uyu munsi rero tugarutse mu kindi gice cya mbere cyavugaga ku rupfu cyangwa se gukurwa mu mubiri bw'uyu muhanzi. Uyu muhanzi rero nta wundi ni Yves cyangwa se Yvan Buravan, nushaka umwite Ivan Buravan. Uyu nyakwigendera rero yazize iki? Yakuwe mu mubiri n'iki? Mbere yuko dukomeza, we kora subscribe tubashe gukurikirana buri kimwe cyose. Twihanganire ni akaba kanyuzeho. Uyu Yvan Buravan ni umuhanzi nyarwanda akaba n'umusitari. Yaranzwe n'iki? Yaranzwe n'ibintu byinshi, ibikorwa bitandukanye birimo isanamitima ku bantu benshi. Abababaye injyana ye yabaruhuraga. Yari afite ubutumwa bwiza, yari afite imbyino cyangwa se dance mu Gifaransa nziza. Yakunzwe na benshi rero, twagiye tubibona mu bitaramo, tubibona ku mbuga nkoranyambaga. Ariko uyu munsi ntakiri mu mubiri. Ese Yvan Buravan yakuwe mu mubiri n'iki? Yvan Buravan rero yari amaze iminsi itari myinshi ariko itari na mike arwaye, kuko yari amaze kwa muganga igihe gisaga icyumweru cyose. Yari arwaye iki rero? Mu gihe tukiri mu byegeranyo nabyo turaje tubibagezeho. Gusa yari umusore, ntiyari yubatse, mwita siribateri cyangwa se single, mu Kinyarwanda umwita ingaragu. Ese uyu musore yari afite umukunzi? Ibyo nabyo uraza kubigezwaho. Icyo usabwa ni ya subscribe. Yari afite ababyeyi, yari afite abavandimwe, yari afite inshuti, yari afite abakunzi. Abo bose rero imitima yabo ntabwo iguwe neza. Nanjye ukugezaho iyi nkuru yari inshuti yanjye mu buzima busanzwe. Twabanye muri byinshi, yankoreye byinshi, yangiriye inama nyinshi. Uyu muntu yashengabaye cyangwa se yashenjaguye imitima ya benshi. Uyu Yvan Buravan yari umunyabigwi. Ntabwo mvuze ko n'abasigaye batazusa ikivi asize, bazacyusa, ariko ashenjaguye imitima ya benshi. Uyu Yvan Buravan rero icyo yazize ni iki? Urupfu rwe reka tururebere. Ese yari arwariye he? Twavuganye na muganga w'aho yari arwariye, twavuganye kandi n'umurwaza we bari bamaranye igihe kirekire. Ibyo byose mugiye kubikurikirana. Kora subscribe tubone gukomezanya. Murakoze, kora subscribe dukomeze igice gikurikiyeho, tukumvishe amajwi cyangwa se ibiganiro twagiranye n'umuganga wari umurwaje cyangwa se abaganga bamukurikiranye. Twongere kandi twumvishe voice cyangwa amajwi y'abamurwaje. Nta nubwo ari ibyo gusa, turongera tukumvishe voice y'umukunzi we cyangwa se girlfriend. Kora subscribe dukomeze.